se nyogokuru wawe ko yaje gutura mu cyaro iyo ajya guturana n'abandi hari ahakurya aha niho sambu yabo yo kwa sogokuru niyo mpamvu wateye hano fata inkuru rero simeneza udore nagiye kuri butike hari haraguru mbona y'umusore mwiza shaho mwiza kagira inkwo ni ubwira umusore wumva umusore umusore w'imibiri yombi mu maso umeze neza ukuntu mbese mwiza nkanjye yitwa ndesera numvise yitwa rugwiro rugwiro ko namubonye agaragara nk'umukire pe mbese ni rugwiro niwe rwose uriya ntabwo bamuvuga ni umukire afite intoki ibishanga ahinga imiceri mva mbese mu cyumweru wenga kabiri ariko shaka ko burya imana nitanga byose mva ni umukire pe ariko nababyeyi agira yaba mama we yaba papa we bose barapfuye ngo shaka cyokora abana naturi umuntu natwe tubiri n'undi muhungu wabo witwa Rukundo ariko shaha aritonda mva ni n'umukozi pe ni intangarugero mu murenge ese ye wamuje nawe egoko utaramara n'ukwezi muri karitsiye rega naramukunze ugiye mu by'urukundo cyane sha nzagufasha uzaba ukoze cyane ubu papa yari yavuze ngo nze kureba muno ngo hari ngo ibiti birimo bikuze ngo dunyure urabona ko dushaka kubakira ka kazi kuri ka next inyuma kandi papa we niwe warangiye papa kundi kuba ni ibiti ari ibya feke ese mwa papa w'ubu abarangira abantu ibiti kandi mbona tukiri utwana we rero mwana umva nagiye kwiterekera papa yari cyakoromanze gutyo aho ikintu cy'igiti cyo kubaka ntabwo cyakubaka ese si papa we wabimubwira cyane ega abasaza b'ikigina ngo wagira se ubu nk'iki wagishyiraho ibati kigahita kiri ibingibi ikintu bikora ni ugushingirira ibishyimbo reka ari ukubaka ikiraro kandi ntabwo aba ari kugira ngo banywe bitinde bose yambwiye ngo aya masaha nyine mbe nimba ndabice mbese nazanye nazanye na mupenzi utari kutuje kureba ibitimwa nawe ibi bitimwa papa ndamusubiza inkuru mbimwa nawe papa agiye kugenda amubwira yuko ibi nawe yakoze atari byo mwana uzi ko nta kivunanga iki kintu cyo wabuze akangaka konyine nta kivunanga yesu ubu umva se wi mve mu biti mani muzi hano bimeze bite se asere ba hantu mani ukuntu ari hehe uzi ko nari narabuze ahantu ho gusohokanira umwana gatsirebe niba byaryoha ntabwo urasohoka nawe fifi ntabwo urasohoka nawe yahuye na Dimitri byereka ngo kizi mani wese ngiye kubishyira mu buryo ahantu ni heza biri seri wenda urugero ndi fifa ariko se wenda mwicara gutya mwana ntazi ugomba kuzamwita byawe ari ibintu byatanje yego nange ujye ungira inama none se sheri mwese tereta hano hantu biri kujya mpande ahubwo mpande muvuze ko by'abana ndibuka misi umwe nabahaye imeze bite misi umwe yaguhaye umupira umeze bite rero ukaba bwiye ejo ni ngewe ukeneye ijugunyeyo ngewe yo gukeneye nyine ugezeho nyine mu masaha urebye ni nka saa moya z'ijoro se cyangwa z'igitondo nyine zari kuko nyine naragiye njya ku rugi gutya nyine buriya nanjye ameze nk'injere mbwira se hari igihe waba ufite amakuru mazima njya ku rugi gutya nyine njya ku rugi hariya urabona kwa mose nyine reka tuvuge tunicaye mwana ujya kwa mose hari aho nyine kuri urabona ku rugi rw'igipangu nyine nawe nyine nawe urabona ko hatitaruye kure nuko nuko atari wowe tuza rata we nyibwirira reka nkwihera amakuru shaka amakuru ngo nuko ukundana afite niyo mpamvu utega amakuru ubundi birangiye ategereze numva ariko gusa afite akazi shaho arakakubwira ukagira ibitotsi uzi ko ndimo ndumva ari njyewe nawe yicaye ahangaha nyine nagize nyine njya ku rugi nyine ndumviriza nyine nk'uko nabikubwiye afite akazi keza ewari noneho wumve tuzanye nagize njya kumva numva ikintu cy'akazi ariko ngo yiroga
yari historic ambo ambo wavuza kwa kazi wasangari nga musaza weburi ya we nagatima gasuye munda narinzi ngo babarime baratereta ngo watase watase nani sina ryiwozo tuzo se kubwira ase we kushaka kundogo ya mwana we we tuzabona amakuru nayaza nyene akazi ko konda gwigitoki 19 cyose nani numwe no bana nyene nico kumva gajwe nyene ya ina kubwira nyene ya sanwa jamuhamagaraga ngo wito mukoko nawe ngiye kumva numva rita ariko nyene ari koko kazwiki iyi ubwo yavuze ngo karame oyivuze nayo we cyagereka reka je mfitijwe ryiza nk'iryo ngurube cyakora cyo mana ukuntu nababonye nabakire bamwe bamenetse abakire se bakire nabakire byatari yo ngo reka ubwo mana uzigeragereze nge nako nasire reka mana hanu sacho nuru musoro ariko nawe arase mana ubu nimo murabona ndimo se basku je najya kumukira ukurura gasore tonaba kunitira Urwaga nakujyane cyaje mu kayane ubuza abahora twahuye nayo kutagufashe duca mu nzira zitanyuranyijwe zinyuranyijwe bari bagiye no gutwambura usibye ko tugukunda tukitanga n'ubuzima bwacu ariko ubundi akazi mu mugomba gukora akazi none na za zingizi pe wadukurijeho nandi faranga narimwe eh kazu abandi bose nabishwe ahubwo wowe wabagaye muri ino minsi aha mugabo we aha ni kazi uburyana bwa urangura buye cyari gusa uburyajya buye gereka mubwire sibyo ni wakoranya na banshuti na ba mupenzi bose ayabona yabahaye sibyo noneho ndarona bo gutumye ngo bakubwire ko amafaranga uzaza ukayasata he mu rugo ya mafaranga ari se mafaranga none hehe noneho igihe cyageze niyiziye amafaranga ari se ari yego yego injira we Bose rero ndabona agafaranga ndakavuye. Oya ndakureye byo twa twitanze. Ndakeka ubutaho zanyu dushiraho nagashimwe kuko tubarega twitanze. Ah erega amafaranga y'umukozi yakoze aba ase kutajeka. Aha reka naye nyine nago menyere gutahabije. Eh na kibazo ariko umva. Umva. Kuwa kane uzazinduke kare tuzenga. Eh uzazinduke uzumurire n'uza amazi. Yego nimwinjire. Eh, bravo neza. Si si amafuru. Aya ya, cha nimwicare dorbite. Cha komo tugendeye nimugoroba se shaje meze gute. Ehe. Tuzito butumarega. Gute. Meze neza se. Meze neza. Mama wawe se amakuru ye. Amakuru ni meza. Nabe nago wirutse kuza kunywa na gatobe wowe. Ah, Noina, nem vamos simbizinho, você viu?
yitwa nde yitwa uwitonze uwitonze sha nawe asebye ntago nabimenyerega ngiye mba ndi mu kazi mbonirwa epfi mu bishanga mu miceri mu bitoki hehe urona unazanye n'icyuma gicakahunga ahubwo mujye muza gukoboza wanje ehe Do you know ever how I look? Can you know? Okay, that's a good amount of that. Room, this woman, poor guy, they are. They come get a look at George. Sit down. Where would you do? Could you me a room has such end? Zavana, we are saying. No, no, Zam of Gide, Changa Susanna Musa, and Rugo Musa Sansuri to Nagani, the corner, and have a music. Sebyo ubwo ndamubwiye uzamubwire ku cyumweru kabisa igahunda izaba ari iyo ngiye sebyo ndamubwiye ariko subukona nabarangaranye hari dufite ubuto ariko nyine bawenze zo nawe ushobora urahiye rwose ntagatwamwe erega namata se shako bayagemuye ubwo nyine tuzangutaha n'ubundi turahamenye oya ntabwo mwavuze mwavana mutamo nta kintu mufasha koko Kera kanze ndebe urukundo abanza ndi dusonda hano ku muhanda. Sebyo? Nta kibazo rwose.